akamaro kubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukenewe rwose bube muri mitima yari yarabye bugakiza imibiri yamunzwe n'indwara. Akamaro kubutumwa bw'ubugorozi nivugurura kwaje bukenewe rwose nivugururi iyo rigeze mu mitima biga ibyaha byibasiye umuntu ubwo imibereho igahinduka mishya hashingwa umushinga wo kunezeza abandi. Bavandimwe bakundwa ababa badukurikiye, turabaramukije kandi twishimiye kubana namwe muri aya masaha yo kwiga iki cyigisho. Kandi uwo mugiye kwigana nitwa Ndimubandi Benjamin, tukaba tubwiriza ubutumwa bw'ubugorozi. Rero mbere y'uko twiga, mureke tubanze dusenge, nyuma yaho dukomeze. Data wa twese, udukunda uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje kuko udufitiye imbabazi nyinshi kandi ugakomeza kutubeshaho. Tugeze muri uyu mwanya tugihumeka ku bwawe, izina ryawe rikuru rihimbazwe. Tuje imbere y'ubwiza bwawe dusaba imbabazi kuko twanyuranije n'ubushake bwawe, kandi dusabye imbaraga wasezeranye y'Umwuka Wera kugira ngo tubashishe kugendera mu bushake bwawe, tuguheshe icyubahiro muri ubu buzima, nawe uzaduha ubugingo buhoraho. Amagambo yawe washyize mu isi ngo atubere umuyobozi, nuko ibyo tugiye kwiga dufashe bitugirire umumaro. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Ijambo tugiye kwiga riratubwira ngo akaga ko kwishingikiriza ku muntu. Ayo niyo magambo tugiye kurebera hamwe, kandi impamvu zo kuyiga zirahari. Kuko umugabane munini w'abantu ntabwo bafite ubumenyi n'ubushobozi bwo kwishingikiriza ku Mana, ahubwo abenshi bishingikiriza ku bantu, kandi byagiye bigira ingaruka zitari nkeya. Rero kwishingikiriza ku Mana nibyo bifite inyungu, nibyo byageza umuntu ku musaruro, kandi Imana yagiye ibivuga mu ijambo ryayo. Turasoma mu gitabo cya Yeremiya igice cya 17, niwo murongo w'urufunguzo turi butangirireho, umurongo wa 5. Haranditse ngo, uku ni ko Uwiteka avuga ati, havumwe umuntu wiringira undi muntu, akishima amaboko ye, mu mutima we akimura Uwiteka. Iri jambo rivuze ngo havumwe umuntu wiringira undi muntu, warisobanukirwa neza uramutse ukoresheje wenda izindi ndimi, ndavuga nk'Igiswahili, byagufasha kubyumva neza. Kuko ubundi Bibiliya itubwira kuba biringirwa, kandi iyo umuntu ari umwiringirwa baramwiringira. Ariko usomye nk'uru rurimi byagufasha, ahavuga ngo Bwana asema hivi, amelani wa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Amaze kuvumwa, yaravumwe uwo muntu wishingikiriza ku wundi muntu. Noneho kuri uku kwishingikiriza ku muntu, haba mu buzima bw'iby'umwuka, yaba n'ubuzima bw'iby'uyu mubiri, kwishingikiriza ku muntu, umuntu abayobye. Kubera ko ubuzima bwacu bwo kuri iyi si Imana niyo ibugena, byanditswe neza yuko Imana ijimenye iminsi y'umuntu azamara ku isi hatarabaho n'umwe. Zaburi 139, kuri uyu murongo wa 16, nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswe mu iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. Uyu ni umurongo utanga ubwishingizi kuri buri muntu wese wavutse kandi wumva, icyakora akemera n'ijambo ry'Imana, yuko kubaho kwe byatunguye abantu ariko ntibyatunguye Imana. Yarizi yuko uzabaho ngo ndetse yatangiye no kukumenya ukiri urusoro. Iminsi uzamara ku isi yandikwa mu gitabo cy'Imana itarabaho n'umwe. Nta mubyeyi w'umugabo cyangwa w'umugore ujye umenya amashusho y'abana azabyara,
nta uriho ariko imana yibiyaze ari no kuyamenya n'iminsi buri mwana azamara ku isi imana ikayandika mu gitabo cyayo hatarabaho n'umunsi n'umwe ni nayo mpamvu usibye ubwoba buduturamo usibye impungenge tugira usibye kutiringira imana kutubamo ariko nta muntu warukwiriye gutinya kwazapfa igihe cyo kitaragera kuko muri gahunda imana yageni nta cyayihutisha kandi cyayikerereza kuri ya tariki uzapfiraho ntabwo ushobora kuyirenza imiryango n'abavandimwe nubwo bakwiteraniriza hamwe tibakongereraho n'undi munsi umwe ariko n'abagome bose bo mwisi bateranirije bose hamwe ubugome bwabo tibagabanya ku minsi yawe iyo minsi naniyo uzamara ntabwo ari ibyo gusa byerekeranye n'igihe tuzamara ku isi ahubwo nibizatubeshaho biranditswe mu gitabo cyifuzwa mu bihe byose urupapuro rwa 257 haranditse ngo abantu bose bashikamishije guhitamo kwabo ku bwami bwa Kristo ku bwami bw'urukundo no gukiranuka n'amahoro maze akaba aribwo bagira ikiratwa cyabo abo bose bafatanije n'isi irushaho kuba nziza kandi nta mugisha n'umwe babura ukenerwa mu mibereho mu gitabo cy'ubushake bw'Imana imibereho yose ya buri wese muri twe ifite urupapuro rwayo yihariye kuri iyo page handitseho buri kantu kose ko mu mateka yacu ndetse n'imisatsi yo ku mitwe yacu irabazwa Imana ihoza abana bayo ku mutima ni ukuvuga ngo ibizatubaho ibyo tuzahura nabyo byaba byiza byaba nibibi tabitungura Imana byose irabizi noneho kuyishingikirizaho murumva ko bifite ishingiro none se iyakumenya utarabaho iminsi yawe ikayigena itarabaho n'umwe ikamenya ngo uzamara imyaka ingahe kandi akaba ari uzamara ibizagutunga imisatsi yawe ikaba yanditswe ibyo uzabona byose n'akantu kose kazakubaho mu buzima urumva atari yo ikwiriye kwishingikirizwaho noneho no mu ruhande rw'umubiri niko bimeze ariko tuje ku ruhande rw'iby'umwuka Imana ishaka ko tuyishingikirizaho kuri buri ntambwe Imana ishaka ko tuyishingikirizaho kuri buri ntambwe reka dusome uburyo Bibiliya itubuza kwishingikiriza ku bantu uburyo Bibiliya itubuza kwishingikiriza ku bantu twabisomye ngo yaravumwe umuntu wishingikiriza ku mwana w'umuntu ariko tunabisomye muri iki gitabo cya Zaburi muri kino gitabo igice cy'146 umurongo wa gatatu haranditse ngo timukiringira abakomeye cyangwa umwana w'umuntu wese utabonerwamwo agakiza umwuka we umuvamo agasubira mu butaka bwe uwo munsi imigambi ye igashira ngo umwana w'umuntu yaba ukomeye cyangwa uworoheje nta umuntu akwiriye kwishingikirizaho tukishingikirize ku babyeyi tukishingikirize ku bana bawe tukishingikirize ku bavandimwe icyakora uzabakunde uzubahe bose uzagirire neza bose ariko ntukagire uwo wegamizaho ubuzima bwawe ubundi Imana ishaka yuko ariyo twiringira kandi akaba ariyo twegamira ibyo ntabwo uwiringira Imana by'ukuri byamutera kwihenura ku bantu no kwangana nabo oya abantu bahagaciro kuko iyi Imana ibishatse ibahindura ibikoresho byayo byo gusohoza imigambi yayo iyi gusohorezaho ariko ntabwo ari abantu umuntu yarakwiriye kwegamira reka dusome nanone muri Yesaya turasoma muri Yesaya muri kino gice cya 30 ndasoma uhereye ku murongo wa mbere haranditse ngo abana b'abagome bazabona ishyano ni ku Uwiteka avuga bagisha abandi inama batari nge bakifatanya n'abandi baretse umwuka wanjye kugira ngo bongere icyaha ku kindi ubuntu abasanganwa ibyaha ariko iyo ugeretseho kwishingikiriza ku bantu akaba ari bugisha inama utagishije Imana inama warangiza ukayishyira ku ruhande ngo bawongereye icyaha ku kindi abahagurukira kujya mu Egiputa batangishije inama kugira ngo bisunge imbaraga za Farawo bakiringira igicucu cya Egiputa nuko izo mbaraga za Farawo zizabakoza isoni no kwiringira igicucu cya Egiputa kuzababera ikimwaro kuko abatware babo bari sowani n'intumwa zabo zikaba zigeze hase ihanesi bose bazakorwa n'isoni kuko bazasanga ari abantu batabasha kubagirira umumaro ntibabarengere
kandi nta kamaro ahubwo arabo kubakoza isoni no kubatukisha. Ahangaha batweretse ingaruka n'ingorane zo kwishingikiriza ku bantu. Inshuro nyinshi ku bantu b'Imana mu mateka yatambutse ni benshi bagiye bagira ibibazo bagahungira mu Egiputa. Noneho bagera no mu Egiputa ntibabonere y'umutekano n'amahoro. Nyuma yaho babura umutekano n'amahoro, Imana ikababwira yuko kujya mu Egiputa kwabo ari ikibazo kandi yabaga yaranabibabujije. Usomye muri kino gitabo cya Yesaya n'ubundi, mu gitabo cya Yesaya muri iki gice cya 31 tugasoma kuri uyu murongo wa mbere n'ubundi haranditse ngo bazabona ishyano bamanuka bajya mu Egiputa kwitabariza, bakiringira amafarashi bakizigira n'amagare kuko ari menshi, kandi bakiringira abagendera ku mafarashi kuko ari abanyamaboko cyane, maze ntibite ku Uwiteka Imana kandi ntibashaka Uwiteka. Ariko rero nawaza ubwenge azateza ibyago kandi ntazivuguruza, ahubwo azabahagurukiriza inzu y'inkozi z'ibibi n'abakiranirwa babatatanye. Kandi rero abanyegiputa si Imana, ni abantu gusa, n'amafarashi yabo si umwuka, ni inyama gusa. Maze ubwo Uwiteka azaramburira ukuboko kwe atabaye utabaye, ubwo Uwiteka azarambura ukuboko kwe utabaye azasitara, kandi utabawe azagwa, nuko bose bazashirira rimwe. Aha birerekana ko kwishingikiriza kuri Egiputa, erega Egiputa ushobora kuyishingikirizaho mu buryo bwinshi. Ushobora kwishingikiriza ku bantu b'abavandimwe cyangwa b'inshuti ukibagirwa Imana. Ushobora kwishingikiriza ku by'isi waronse, ariko ibyo byose bishobora kugenda nk'umuyaga bigashira, ariko Imana igasigara. Ni nayo mpamvu uzi ubwenge wese yakwigira kubo yabonye, kuko umuntu wese uciye akenga akaba ari mukuru azi yuko hari igihe umuntu ajya akomera ubundi akoroha, hari igihe umuntu akira ubundi agakena, hari igihe umuntu agira ubuzima ubundi akaba umurwayi akamugara. Ibyo byose birashoboka. Noneho uwo kwishingikirizwa utaduhemukira ni Imana ishobora byose. Usomye muri Yesaya nanone 36 ku murongo wa 6 haranditse ngo erega wiringi inkoni y'urubingo rusadutse ni rwoye Egiputa, umuntu yarwishingikirizaho rwamucumita mu kiganza rukagihinguranya, uko niko Farawo umwami wa Egiputa amerera abamwiringira bose. Isirahemuza, isirahemuka, isiraguhinduka, isikubera ukundi, uwaratwaga none ejo bamurataga akaba aribo bamuvuma. Muzanabikurikirane usibye n'abantu na Yesu ubwe iminsi yamaze hano ku isi, abamuririmbiye Hoziyana nka none kejo nibo baririmbye ngo nabambwe. Noneho reka tujye twishingikiriza ku Mana kuko niyo idahinduka. Ariko aho reka tuze no mu ruhande rw'iby'umwuka. Imana ishaka yuko ariyo duhindura umujyanama wacu, ariko imigambi ya Satani tugomba kujya tuyimenya tuyibwiwe n'inyandiko, tugasobanukirwa imigambi dufitiye, kuko abagiye bamenya imigambi ya Satani nibo bagiye bagira n'ubushobozi bwo kumutsinda. Reka nsome mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, urupapuro rwa 418 haranditse ngo Satani ashishikariye cyane kwerekeza ibitekerezo byacu ku bantu aho guhanga amaso ku Mana. Yerekeza amaso y'abantu ku bepiskopi bakuru, ku bapasitoro, kubigisha b'ibyobokamana nk'abayobozi babo, mu cyimbo cyo gushakashaka mu byanditswe byera ngo bimenyere ubwabo icyo Imana ibashakaho. Nuko rero iyo Satani amaze kwigarurira intekerezo z'abo bayobozi, abenshi abikoreshereza ibyo ashaka. Mwumve Satani umubare yabaze. Satani azi gucungura igihe, azi gukoresha igihe gito ariko agakora byinshi, ngo ajya hatira intekerezo z'abantu kwishingikiriza ku bayobozi mu by'iyobokamana, noneho agatera ubunebwe abantu bose ntihagire n'umwe ukenera kwisomera ibyanditswe byera ngo agire umwete wo kubyicukumburira. Noneho uwo murimo wo gusoma, uwo murimo wo kwigisha abantu ugaharirwa babandi b'abayobozi. Nuko Satani ngo yamaze kuyobya ubwo bwenge bwabo bitwa abayobozi, rubanda rwose rwa gisese kaba mu kinyuma atarushye kuko ubwenge bwabo bamaze kubushyira n'ibyiringiro byabo bamaze kubishyira muri babantu. Niyo mpamvu Bibiliya itubwiye ngo havumwe umuntu cyangwa havumwe umuntu wishingikiriza ku wundi muntu. Hepfo aranditse bagiye kuduha icyitegererezo cyabayeho mu gihe cya Yesu yakoze umurimo
awukora neza abantu baba beza ariko kubwa abayobozi Yesu baramwanga basoza bamubambye kandi hariho abamaze kwizera mu mutima bemera neza yuko Yesu ariwe mwana w'Imana byaturutse kuki ubwo Yesu yazaga yigisha amagambo y'ubugingo rubanda rwara yumvise ruranezerwa uno mugabane wa mbere iyo bavuga rubanda ni babaturage basanzwe bumvise ukuri kw'Imana Yesu yabwirizaga n'imbaraga yabaga afite mu magambo yavugaga abantu bumvise uko kuri baranezerwa kandi benshi mu batambyi n'abanyamategeko baramwizera ariko umutambyi mukuru n'abatware bagambirira kumuciraho iteka no kwamagana inyigisho ze mwumva barwanije Yesu na umutambyi mukuru hamwe n'abatware nubwo umuhati wabo wo kumushakaho ibirego wabapfiriye ubusa nubwo batashoboraga kumva imbaraga mvajuru n'ubuhanga byari mu nyigisho ze bakomeje gushakisha intwaro ubwabo banga ibihamya byerekana ko ari Mesiya kugira ngo bitabahatira kuba bigishwa be abo barwanyaga Yesu bari abantu bigishije abandi kujya babubaha uhereye mu bwana bwabo bari baramenyerejwe gupfukamirwa mwumve Yesu ingorane yahuye nazo cyangwa si ngo inkomyi n'inzitizi yahuye nazo mu murimo we yari afite ukuri yari afite umwuka yari afite imbaraga mu byavuga amagambo ye yemezaga abayumvise ariko umutambyi mukuru n'abatware ngo bari abanyacyubahiro abari bo bahindukira kurwanya za nyigisho za Yesu z'ukuri kandi ngo uwo mutware abo batware n'umutambyi mukuru rubanda rwa giseseka ariko twasomye ngo bari bemeye ubutumwa bwa Yesu bumva ari ukuri ngo bari barigishijwe kujya bumvira bari abatambyi no kubapfukamira uhereye mu bwana bwabo noneho uyu wamenyereye gupfukamirwa uyu bamenyereye gupfukamira igihe yari yanze ubutumwa bwa Yesu bwari buhuye n'inkomyi hepfo aranditse ngo baravugaga bati ubwo ni ba rubanda babaturage basanzwe mbese bishoboka bite ko abayobozi bacu abanditsi bacu n'abanyabwenge batizera Yesu mbese aba bantu bizeraga cyane tibaba baramwakiriye iraza kuba Kristo biturutse kuri abo bigisha byatumye ubwoko bw'abayuda batakira umukiza wabo urumva ko cyari ikibazo gikomeye bake cyane nibo batumye ishyanga ry'abayuda muri rusange ryanga kwakira Yesu hepfo aravuze ngo umwuka bakoreshaga abo batambyi n'abatware uracyagaragara muri benshi bavuga ko bizera cyane banga kurondora ibihamya byo mu byanditswe byera byerekeye ukuri kudasanzwe ko muri iki gihe bishingikiriza ku bwinshi bwabo ubutunzi bwabo no kumenyekana ko hose maze bagasuzugura abahagarariye ukuri bababona nk'aho ari inkehwe abakene n'intamenyekana kandi bafite kwizera kubatandukanya n'isi yose ubwo aha tubonye icyitegererezo cy'uburyo Yesu yari afite ukuri afite amagambo meza azi kwigisha umwuka yaherekeza mu mutima mu mitima y'abayumvise n'abayumvise bakizera bakemezwa yuko uko ariko kuri ariko bareba abayobozi babo uko bakiriye kwa kuri bagasanga barakurwanije barangiza nabo bagahita bakurwanya iki gitabo kitubwiye cy'ukuri ngo nuko umwuka wariho muri icyo gihe n'ubu ngubu uracyahari noneho byagize n'ingaruka zikomeye cyane ku bantu muri rusange b'icyo gihe reka mbabwire yuko bamwe bemeye Yesu bakamuririmbira hoziyana abandi yarabakirije abana badayimoni abandi yarabakijije uburagi n'ubumuga bw'uburyo bwose bageze hagati bahitamo ko Yesu abambwa reka nsome aya magambo ari muri iki gitabo cy'ubifuzwa mu bihe byose ngo byabatuye mu kaga gakomeye cyane kwishingikiriza ku bantu bavuga bati Kayafa ntiyayoba Ana ntiyayoba n'abantu bakomeye bakunda Imana bo basobanukiwe na byose iyo yasaba umunyakuri baba baramwemeye kuba bataramwemeye nuko atari uw'ukuri maze ntibicukumburira mu byanditswe ahubwo begamira abantu batembye batembana nabo reka mwumve paje ya 632 igitabo cy'uwifuzwa mu bihe byose haranditse ngo ubwoko bw'abisereri bwari bwaramaze guhitamo beretswe Yesu baravuga bati siwe ahubwo ni baraba abariwe ubohora baraba w'igisambo n'umwicanyi
yagereranyaga Satani. Kristo we yashushanyaga Imana. Kristo yaranzwe baraba atoranyijwe. Bari bugufi kubona baraba. Mu guhitamo batyo bari bakiriye uwabaye umubeshyi n'umwicanyi uhereye mbere na mbere. Guhera ubwo Satani yarabaye umutware wabo. Niwe warugiye kuyobora iryo shyanga ariyoboza ubushake bwe. Bagakora ibikorwa bye. Ahasigaye rero bagombaga kwihanganira ubutware bwe. Ubu bwoko bwahisemo baraba bukamurutisha Kristo bwari bugiye kugaragaza ubugome bwa baraba igihe cyose bizamara. Abayuda bitegereje umwana w'intama acishijwe bugufi kandi arushye baravuga bati amaraso ye atubeho n'abana bacu. Urwo rusaku rukomeye rurazamuka rugera ku ntebe y'Imana mu ijuru. Urwo rubanza bari biciriye rwandikwa mu ijuru. Iryo sengesho ryarumviswe. Amaraso y'umwana w'Imana yabagumyeho nk'umuvumo uhoraho ku bana babo ndetse n'abuzukuru babo. Ibi byasohoye ku buryo buteye ubwoba mu irimbuka rya Yerusalemu ndetse no mu buryo buteye ubwoba bw'imibereho y'ishyanga ry'Abayuda mu gihe cy'ibinyejana 18. Koko ishami ryaciwe ku muzabibu, ishami ripfuye ryarumbye, nta kindi barikorera uretse kuritora bakarijugunya mu muriro. Ishyanga ry'Abayuda ryazerereye mu isi riva mu gihugu rijya murindi uko ibihe bihaye ibindi, bicwa bazizi ibyaha byabo n'ibicumuro byabo. Iri sengesho rizongera kumvirwa mu buryo buteye ubwoba ku munsi mukuru w'urubanza. Abantu bazabona Kristo agarutse ku isi atakiri imfungwa ishagawe n'abakobanyi, ahubwo ari umwami w'ijuru. Kristo azagaruka mu bwiza, afite ubwiza bwase n'ubw'abamarayika bera. Abamarayika uduhumbi n'uduhumbagiza, abana b'Imana bera kandi banesheje, bambaye ubwiza burabagirana, bazaba bamushagaye. Azicara ku ntebe y'ubwiza bwe, amahanga akoranirizwa imbere ye, amaso yose azamureba ndetse n'abamucumise nabo bazamureba. Mu cyimbo cy'ikamba ry'amahwa azaba yambaye ikamba ry'icyubahiro. Wa mwambaro wa kera w'umuhemba uzaba wasimbuwe n'imyenda yera irabagirana, kandi nta mumeshi wo mu isi yose wabasha kuyeza atyo. Kandi ku mwenda we no ku kibero cye afite izina ryanditswe ngo umwami w'abami n'umutware utwara abatware. Aya magambo aratwereka neza ko Yesu igihe azagaruka bizaba bitandukanye n'uko yari hano mu isi. Ariko tugarutse ku ngingo turimo, Abayuda bitewe no kwishingikiriza ku buyobozi bwabo nabwo bwayobye, baraminutse barakomeza barakukumuka. Satani abageza aho yifuza bitewe n'uko yabanyaza ubwenge bwo kwigenzurira ngo bisuzumire mu byanditswe. Reka mbabwire yuko bose batanze Yesu. Hariho bamwe bamwemeye, kandi abamwemeye byatewe n'uko biyinjiriye mu bushakashatsi bwabo ku giti cyabo. Kansome ku 104 iki gitabo cyifuzwa mu bihe byose. Umwe mu bamwemeye kandi duhaweho icyitegererezo no witwa Natanayeli. Igihe Filipo yamuhamagaraga ari gusengera munsi y'umutini, Natanayeli akaza agasanga Filipo. Natanayeli yaramubwiye, Filipo yaramusubije ngo ngwino urebe. Natanayeli aremera ajya kumureba. Biranditswe ngo iyo Natanayeli aza kuyoborwa n'abigisha amategeko ntaba yarigeze abona Yesu, ahubwo nuko yashatse kwirebera no kwigenzurira we ubwe. Ibyo nibyo byamubashishije guhinduka umwigishwa. Muri iki gihe abantu benshi bajyanwa kure y'ibyiza kubera uruhande babogamiyemo. Byari kubabera ukundi bikababera byiza iyo bakunda kuza maze bakirebera. Injira muri Bibiliya, isomera ibyanditswe. Reka guhanga amaso umuntu yakwibeshya, yakwibeshya kandi nawe akakubeshya. Ahubwo we soma Bibiliya. Amahirwe dufite, abenshi bazi kwisomera, abenshi bazi kwirebera mu bitabo, kandi abenshi bafite za Bibiliya zabo basoma. Isuzumire, igenzurire, maze umenye ukuri. Ntawashobora kumenya ukuri igihe cyose azaba akiringira ubuyobozi bw'umwana w'umuntu. Nikitabaho. Dukurikije icyitegererezo cya Natanayeli, dukwiriye kwiga ijambo ry'Imana twebwe ubwacu kandi dusenga kugira ngo tubone kumurikirwa k'Umwuka Wera. Uwabonye Natanayeli munsi y'igiti cy'umutini azatwitegereza turahiherereye dusenga. Abamarika baturutse mu ijuru, abamarika baturutse mu isi y'umucyo
boherezwa kubashakashaka amabwiriza y'Imana bicishije bugufi. Abamarika nibaza ntabwo tuzaba mu rujijo, ntabwo tuzarimangana, ahubwo tuzamenya ukuri kandi kuzatubatura. Reka dusome muri iki gitabo cyitwa Ibihamya ku bapasitoro, noneho turaba turi kugana naho dusoreza. Haranditse ngo comment devons-nous sonder les écritures pour bien en saisir les enseignements? Ni page 91. Ni gute twacukumbura ibyanditswe byera kugira ngo twakire inyigisho zibirimo. Abordole avec un cœur contrit en prière et avec un esprit bien disposé. Ni tubyinjiremo tubisome dufite imitima imenetse, dusenga kandi dufite intekerezo ziteguye neza kwakira. Il n'est pas question de penser comme les filles les juifs que nos idées et nos opinions sont infaillibles. Ntabwo dukwira gutekereza nk'abayuda batekerezaga ko ibitekerezo byabo n'ibyiyumviro byabo bidashobora kwibeshya. Ntitugatekereza nkabo, ubwenge bwacu bushobora kwibeshya. Ni comme les catholiques que certains individus sont les seuls gardiens de la vérité et de la connaissance. Kandi ntitugatekereza nk'abagatolika yuko abantu runaka aribo bonyine babitsi b'ukuri kandi bagufitiye ubumenyi. Et que les hommes n'ont pas le droit de scriter les écritures par eux-mêmes. Ntitugatekereze nkabo bo bibwira yuko abantu badafite uburenganzira bwo gucukumbura ibyanditswe ku giti cyabo. Mais qu'ils doivent accepter les explications données par les pères de l'Église. Ahubwo bo babibwira yuko abantu bakwiriye kwemera ubusobanuro butanzwe na basebo mu idini. Etudio la Bible non pour confirmer nos opinions préconcis. Twige Bibiliya tutagendereye kwishigikira ibitekerezo byacu twahoranye. Ntitugasome Bibiliya dushaka kwishigikira ibitekerezo byacu. Hari abantu bayisoma nabi kavuga ati njyewe mfite irari ryo gushaka abagore benshi. Katurebe niba muri Bibiliya twabonamwo abashatse abagore benshi. Ubu yisomye nabi. Hari abashaka inzoga batereka turebe muri Bibiliya ko hari uwigezanywa akabara bisomye. Bati dushaka kurwana katurebe muri Bibiliya niba hari umuntu wigeze wicundi akabara musomye. Tukige Bibiliya muri ubwo buryo. Medale celebite d'apprendre ce que Dieu a dit aux hommes. Ahubwo jya wiga Bibiliya ufite intego imwe gusa, kumenya icyo Imana yabwiye abantu. Certains ont cru que s'il admettait s'être trompé même s'il en serait peu, d'autres esprits se verraient poussés à douter de toute la théorie de la vérité. Haravuze ngo hari abantu bamwe bajya batinya ko baramutse bemeye ko hari ingingo imwe yo mu byanditswe bibesheho ko n'abandi bantu bashidikanya inyigisho z'ukuri. Aussi ont-ils écrit que l'investigation ne devrait pas être permise parce qu'elle tendrait à la dissension et à la désunion. Maze ngo bagatinya gucukumbura ibyanditswe ngo bavuga yuko abantu bahawe uburenganzira bwo gusoma ibyanditswe bacukumbura ko nta kindi byabyara ngo keretse impaka n'amacakubiri. Mbega ikibazo gikomeye. Ku buryo abantu babuzwa gusoma Bibiliya bakabuzwa gusoma ibindi bitabo bisobanura impamvu gusa ariko abayobozi b'idini bari gutinya ngo muramutse mubisomye mukabyumva mugasoma byinshi amacakubiri yahita ahaguruka twahura n'ingorane. Ibyo byaba ari ibibazo, byaba ari nka kwa kundi umwami yakenera kuba ku butegetsi agahindura abaturage binjije ngo batazajijuka maze akajyaho n'undi. Ntabwo byaba ari byo. Ahubwo umwami wese anezezwa nuko abayoboye bajijuka bashaka bakagira ubushobozi bungana nubwo ari benshi nibwo iterambere ryaboneka. Imana rero nayo, Imana nayo ngwishaka yuko ibyanditswe byera tubikunda kandi tukabiha agaciro tukabisoma. Ngo ari abatinya gusoma ibyanditswe ngo batekereza ko babicukumbuye cyane havuka amacakubiri n'impaka. Mais le résultat de la recherche est-il plutôt ce sera mieux cela voudra. Ariko niba umusaruro wazanwa no gucukumbura ibyanditswe ari uko haboneka impaka, icyaduha ibyo bikaba kare. Ibyo biramutse bibaye kare nibyo byaba bibaye byiza. S'il y a des personnes de la foi à la parole de Dieu ne se porte pas les preuves d'une investigation des écritures, plutôt tel se manifestera mieux ce sera. Ariko niba hari abantu bafite kwizera ijambo ry'Imana rikaba kwizera kwabo kutashobora kwihanganira igeragezwa ryo gucukumbura ibyanditswe, gutsindwa kwabo baramutse bageze amahirwe bagatahura yuko urufatiro rwabo atari ruzima bakabimenya hakiri kare byaba ari byiza
kari aroro resheme suvurira pour rere montre rere zerere kuko akayira kabaga kingutse kugira ngo berekwe amakosa yabo none pouvoir pas soutenir conquine position une fois adopté aucune idée une fois définie ne devra être abandonné en aucune circonstance aravuze ngo tetugashyigikira igitekerezo tetugashyigikire kwizera gufite abayoboke benshi ariko budafite ishingiro mu byanditswe tetugashyigikira igitekerezo icyari cyo cyose kandi kwizera kuzima tetukakuzibukire icyo byadusaba cyose reka tubabwire yuko hari akaga gakomeye kwishingikiriza ku bantu ariko kwishingikiriza ku mana n'ijambo ryayo harimo ibyiringiro harimo agakiza harimo amahirwe imana idufashe kandi duhe kwishingikiriza kuri yo ijambo ryayo turigira umuyobozi buri wese agira umwete wo kwisomera ducukumbura ibyanditswe gihe kigihari nibidutahuza amafuti yacu tuyihane nibitwereka ingingo twayobyeho tuyoboke tureke ibinyoma tujye mu kuri tuzahabwa ubugingo buhoraho mu izina rya Yesu Kamaro kubutunga bw'ugorezi nivugurura kwaje bukene gose uwe muri mitima yari yarabye ugakiza imibiri ya munda n'ingwara akamaro kubutunga bw'ugorezi nivugurura kwaje bukene gose nivugururi Ashingo mushingo kuneza zawandi.